Icya Beatrice ntakozwa ibyo kwihugura mu rurimi rw'Icyongereza. Hagati aho, impundu kwa Karemera ni urunana. Niko se yemwe ba? Ayi. Siko nari nitemye. Impore mukecuru, aho ntukomeretse koko? Oya. Sinzi uko isuka inyereye, nari nyisatuje ikirenge rwose. Mbese ubundi wabyihoreye koko mukecuru, ko njyewe nabona uri n'aha hantu tuhaharura? Reka nimureke mbafashe gukora isuku muri izi ntanzi z'urugo. Ah, ayiwe! Cyuwe, ubaye iki se nyabo? Ndabizi se nyogoko, ah. Kandi nakomeje kubona nari natameze neza. Ayiwe! Ufite ikihe kibazo nturi? Ayi. Nanjye simbizi nyogoko, nakomeje kumva ikintu kimfata mu nda, ubundi kikandekura. Wese uko ntiwaba watangiye kujya ku nda nyabo? Ye? Se byaba ari byo koko? Biraba ibyuya ntibibe amaraso we. Nyamara wasanga ari byo. None se Honori? Karame. Twiteguye tujye ku kigo nderabuzima, eh? None se byaba atari byo Kareme? Ariko wibuke ko umujyanama w'ubuzima yatubwiye ko igihe cyose umugore yumvise atameze neza aba agomba guhita ajya ku kigo nderabuzima, akabonana na muganga akamukurikirana. Mwihangayika yewe, ndumva ubu ngubu bishize. Oya mwana wa, birakwiye ko wakwitegura igihe icyo ari cyo cyose, ushobora kubona bigarutse. Sibyo Nori? Ariko muzi ko buriya nanjye hari umwana nigeze kubyara mvuye kuvoma abanyabo. Cyakora Imana ishimwe pe, ariko uzi ukuntu naraye ntasinziriye reya? Umva, gira vuba. Numiwe. Gira vuba umutange, maze abe ariwe uyimukubitisha, ukakubitwa n'inkuba nyine. Sha, reya, maze umupfumu yavuze atanyesi yamaze kugushandikishaho inkuba, numva umusatsi worosotse ku mutwe ngo hwi. Umva reya, nkugiriye inama, wakaraye usubiye ku mupfumu uyu munsi. Ubuse ndasubirayo, amafaranga yantumye ndayakura he koko sori? Ariko se ko mbona we ntabwo babiguteye reya, uzi ko ujyana n'undi gutengurwa? Hi? Umuntu baramubwira ngo niyihutire kuzana amafaranga bamutsindire umwanzi atari yamuhitana n'iyo mvura agasa n'inkuba, ukadebeka. Urakina na Ariko waretse gukomeza kubinyibutsa koko? Umva, ahubwo nguriza amafaranga, niba ngombwa uyu munsi ndararayo. Reka reka data we, uramenye ni ukuri amafaranga nifitiye ni ukuri. Urumva ariya mafaranga kuko angana kuri uyu mupfumu yagutumye ntayakura he mukobwa? Ariko man, ubu ndabigira nte koko? Nemera umuvuna muheto ngo anyese ntange koko ankubitisha inkuba? Ahite yegukana Chris? Sori, wamfashije koko? Oya, uri umwarimukazi, ukora ibishoboka byose kandi rwose ubikore ku buryo bwihutirwa. Umva, mfasha ugende usabira Tanazi ayangurize basi, sibyo? Ego ko Rwanda ngo Tanazi? Ii. Reka reka muko, ibyo ntibishoboka pe. Icya mbere icyo yahita ambaza ni ukumbaza icyo ayo mafaranga uyashakira. Icya kabiri, ndabizi neza rwose nawe ariya mafaranga angana kuriya ntayo yabona, ni ukuri umuzamu. Yesu we, Mana yanjye, ubu koko mbigenje nte koko? Yesu we, Mana we, ubu koko mbigenje nte? Anyesi agiye kuntanga nyice yegukane Chris koko Mana? Ahubwo se wengize igitekerezo. Ii. Wagiye kuyaguza umwe mu barimu bagenzi bawe cyangwa ukayaguza diregiteri wanyu. Ariko siko ari byo we, nta nubwo nirirwa nguza undi mwarimu uwo ari we wese, ngiye kuyaguza diregiteri, ni umuntu mwiza arahita yama. Ayiwe, ihangane ihangane ihangane! Umujyanama w'ubuzima yatinze we, jya no kwa muganga Kareme. Hava mutura hasi Kareme. Ntabwo mutura hasi yewe. Mureba ko mwari mugwanya hasi koko? Muryamisha aho, genda haje rwose mwiteho, ndahari. Ayiwe! Ngize amahirwe n'umujyanama w'ubuzima arampamagaye. We. Alo alo alo, mujyana, ko mwatinze koko? Yatinze cyane. Ko mwatinze? Kuko tugeze hano mu rugo iwawe tukabura umuntu, mugeze mujya kwa muganga? Erega indi mufatiye mu murima mujyana, twari twagiye guhinga, turi hano mu murima wo mu gikombe. Yo Mana yanjye we, busho bushombe, atsa moto ngo bari mu murima wo mu gikombe. Gira vuba we, gira vuba. Umva Kareme. Ndakumva mujyana. We, turaje we, turahita tubagera hano mu kanya, ndi kumwe na Bushombe, turi kuri moto ye. Ayiwe ayiwe, Karemera, kirangiye, kiramfashe we, kiramfashe Karemera Ihangane. We. Baraje chérie. Ariko ubundi uratabaza n'iki wa mwana we? Ihangane. Sinakubwiye ko ngiye kumwibyariza? Umva ratoneri, gerageza uryame kuri iki gitenge ngo usasiye. Ngaho Karemera. Ngaho muterura umuryamisha ubundi nkwereke. Uramenya mama, uramenya rwose. Umugore wanjye Honorine ngiye kumujyana ku kigo nderabuzima, ari umujyanama w'ubuzima ari n'umuganga, batubwiye ko kizira kandi kikazirirwa kubyarira ahandi hantu hose, aho ariho hose hatari kwa muganga. Mama, mbabura ndamwijyanira we. Ahubwo ngaba ariya baraje we, ngaba ariya baraje. Ihangane Honorine, ihangane, tugiye guhita rwose Baraje. tujyana ku kigo nderabuzima. Umugore wanjye, ndagukunda cyane, ihangane. Honore, Honorine, Honorine. Karame we. Ihangane, komera sha, komera, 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 ihangane. Komera, komera, Karemera we, reka nze ngufashe tumushyire kuri moto twihute rwose. Kandi urakoze rwose bushobo. Enda munteruze ariko busho, enda munteruze. Fata ujya, Karemera. Fata ujya utya, okay. Aha. Ngaho mufate neza mbanze nose moto. Reka mugumane rwose. Ugire vuba rero, turahura ku kigo nderabuzima, busho. Ihanga. Wihute. Bimeze bite bitaka bushobo? Nanjye ubu biranyobeye rwose, imvura muhita uko itaka bigeze. Ariko se mwebwe nabihoreye? Ariko noneho aho bigeze mushatse mwamwihorera pe, mwamwura nkamwibyariza mu buryo bwacu busanzwe. Oya. Ariko ikikuvuga ni iki? Aha, reka nicecekere. Umukazana wanjye aramutse agize icyaba mumutinza gusa, ni akazi kanyu. Oya, ariko se aho se esanse bushobo? Oya yewe, esanse se, esanse se ubu yabishizemo ite rwose, ko nari nyizeye, nari nizeye irimo rwose, Mana yanjye we. Niba atari esanse rero, ubwo ni ikindi kibazo iyi moto ifite rwose. Yanze kwaka rwose neza neza, Karemera, yanze pe. Tubigize dute koko? Hamagara imbangukiragutabara. Yego. Cyakora babivuze ukuri pe. Iki bavuze ukuri se pasi? Oya, ni ukuri, babivuze ukuri ngo ibintu bijyaho ibindi biri. Kubera iki se uvuze utyo? Oya, ndimo ndareba aka karima kangana gutya kezemo amasaka meza kandi menshi gutya, nkumva ndatangaye. Gusa ibyo biratangaje? Cyane pe. Nawe se reba uriya murima muhana imbibi hariya hirya. Yego. Urabona ukuntu ari munini kubi? Ndawuruzi. Ariko wakwereka udusaka yasaruyemo ukuntu tungana, ni duke cyane pe. Ariko aka kawe ni akarima gato, kandi reba amasaka usaruyemo ni menshi, ni ukuri kw'Imana. Ubwo se ntubona impamvu, Pasika? Impamvu ni ya yindi nyine y'uko ibintu bijyaho ibindi biri. Hari indi se? Impamvu nta yindi, ni uko nakurikiye inama z'abajyanama b'ubuhinzi. Izihe se ubwo? Ni abajyanama b'ubuhinzi batwereka uburyo ubutaka buto burya nabwo bushobora kubyazwa umusaruro. Ngo iki? Urumva, icya mbere ni ukubutunganya neza, ukabuhingamo ibihingwa bitandukanye ukoresheje ifumbire kandi ugahingira igihe. Yego rata, uzi ko hari abo ibihingwa byabo byapfuye kubera kudahingira ku gihe koko mwari? Ni ngombwa guhingira ku gihe, ubundi aho biri ngombwa umuntu akavomerera. Oya nibyo rata, ndabyumvise. Kandi ukibuka guhora ugisha inama abajyanama b'ubuhinzi bo mu mudugudu wawe, ukabagisha inama ku mbuto iberanye n'ubutaka bwawe. Kandi koko mu midugudu yacu baba barimo. Nta mudugudu utagira umujyanama w'ubuhinzi mu gihugu hose. Barahari rwose. Ikindi rero ni uguhinga ibihingwa bikungahaye ku ntungamubiri zikenewe cyane cyane ku bana, kuko bituma ababyeyi babona umusaruro mwiza, bityo bagashobora kubona ibitunga abagize umuryango wabo. Yego rata, nibyo pe. Cyo rero diregiteri wacu se ko ampamagaye? Ubwo ni akazi nyine. Yereka numva icyo ampamagariye. Karame muyobo. Mwarimu Beatrice. Karame, ndakumva diregite. Niko ye. Karame. We, hari icyo kwikoraho. Ibiki se diregite? Link warayibonye se? Ngwiki? Link unyuraho wiyandikisha kugira ngo utangire kwihugura mu rurimi rw'Icyongereza warayibonye? Ute kwihugura mu Cyongereza, diregite? Hari link ugomba kunyuraho wiyandikisha, ubundi wamara kwiyandikisha ugakora isuzuma rigamije kukugenera urwego ugomba gutangiraho wihugura mu Cyongereza. None se diregite? Ndakumva. Kuzi ko ngewe nize Ikinyarwanda n'Igifaransa, nkaba aribyo nigisha hariya ku kigo cyacu, urumva ngewe mpuriye he n'Icyongereza? Icyongereza se ndakihugura ngo nzagikoreshe he mu kazi kanjye koko? Umva mwarimu Beatrice, kuba wigisha Ikinyarwanda n'Igifaransa ntibivuga ko kuba wanihugura mu Cyongereza ntacyo bizakumarira mu buzima busanzwe. Byongeye kandi ku ishuri n'ubundi umunyeshuri uwo ari we wese ashobora kugukenera kandi muri urwo rurimi. Urumva? Yego, ndakumva muyobozi wanjye. Ikindi ni uko nari maze kukubwira ko ari itegeko kuri buri mwarimu wese. Gira vuba rero udacikanwa. Nta kibazo muyobozi, ndaje mbikore. Umurwaza wa Honorine ari he? Ndahari muga. Mwabyaye umuhungu. Imana ishimwe we, iduhaye undi umuhungu. Imana we, haleluya, amen, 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 amen. Zana imyenda y'uruhinja tumwambike rero. Zana imyenda y'uruhinja tumwambike. Honorine, Honorine, chérie, chérie, ndagushimye rwose, umbyariye akandi kana we, bisous we. Ngaho uhita umushyira ku ibere, mubyeyi. Mana, aka kanya se kayo? Kano kanya akivuka rwose. Mana yanjye! Hita umuha akabere. Ubu karashobora gukurura ibere koko we? Umwana agomba konswa mu isaha ya mbere akimara kuvuka kugira ngo yonke umuhondo. Hari icyo so bifasha muga? Cyane rwose, gushyira umwana ku ibere akimara kuvuka bimufasha kugumana ubushyuhe, agahumeka neza, bikanamuha ubudahangarwa bw'umubiri. Amashereka ni rwo rukingo rwa mbere rurinda indwara zikunze kwibasira abana. Atuma habaho urukundo n'ubusabane hagati y'umwana na nyina, bigatuma umwana akura neza no mu bijyanye n'imitekerereze. Murabyumva? Ndabyumvise. Yego sha Honori, hita umwonsa. Ni karibu rero iwanjye, Leya. Murakoze kumpa karibu rwose. Byarakunaniye se none uraje ngo ngufashe, Leya? Ibiki se, muyobo? Gukoresha ya link woherejwe ngo wiyandikishe muri gahunda yo kwihugura mu Cyongereza, imwe ya English Proficiency. Ngira ngo wenda nicyo kikuzanye ngo nkufashe. Oya da, ntabwo aricyo kinzanye rwose. Ye? Niyihe gahunda se itumye uza hano iwanjye ko utari usanzwe ungenderera, Leya? N'ubundi ni ubufasha nkeneye. Bitari kuri English Proficiency se? Yee. Ni ubuhe bufasha se unkeneyeho? Ni ubufasha bw'amafaranga, diregite. Ye? None ubu mfite ikibazo kinkomereye pe, kandi cyihutirwa cyane. Nibyo, giteye gite se ubwo? Sha, ni ukuri kirankomereye cyane, kirankomereye cyane pe. Nyine mbwira numva uko bimeze. Urumva iwacu aho mvuka nyine, Yego. ababyeyi banjye mbese sha bafite ikibazo gikomeye cyane kandi kiransaba amafaranga menshi pe. Urebye muri ibi bihe by'izuba iwacu haba umuyaga mwinshi. Ubwo nyine rero serwakira yaraje, ibisakambuye, igisenge iragenda ikinaga mu kabande, habe no kugira n'akabati na kamwe gasigara ari kazima. Ya, ko nta mafaranga mfite se, Leya we? Mana we, oya, mbabarira rwose. Ni ukuri. Ni ukuri ntumpakanire, diregite, ntumpakanire. Rwose ndakakubura, kandi urabizi ntacyo nakwima. Mana we, ubu se ndabigira nte koko? Ariko se wakwitabaje banki, Leya we? Mana yanjye, ubu noneho banki yampa ubuhe bwoko bw'inguzanyo koko? Ubwoko bwose bw'inguzanyo se warabusabye? Ubu nta yindi nguzanyo wakwakayo? Umva nkubwize ukuri, muyobo. Umva, avance narayibatse. Urayifite? Yego, emergency nayo barayimpaye. Ubwo rero urasaba découvert. Kandi nayo narayatse. Yampaye nka rero niko, ubwo se turabigira dute? Ubwo se urumva ko banki nayo ijogoroje, nshigaje sous-couvert, kandi nkurikije amafaranga nkeneye uko angana, sinajya kuyisaba kuko ntacyo yamfasha pe. Ya, iyo yo ntacyo yakumarira wa mugani. Niba ukeneye amafaranga menshi, harya uti ikibazo kirihutirwa? Cyane cyane pe, amafaranga ndayakeneye rwose. None se Leya? Karame. Wabanje ukubiganiza wa mucuti wawe? Inde se? Nako chéri wawe. Inde, diregite? Chris. Inde? Chris, ko ubusanzwe agira umutima mwiza, wajya ukamubwira icyo kibazo uhuye nacyo, urumva yabura icyo akumarira koko? Benshi.